Okay, what's up YouTube? What's up Tech Tribers? What's up everyone? What's up kumusubscribers wese uri kuri ino channel ya Mutesa Tech Link. So rero video y'uyu munsi naje nje gusubiza ikibazo cy'umuvandimwe witwa Habimana wari wavuze ko yibwe phone yiwe arangije aranyandikira arambaza ngo se phone yanjye yibwe nta kuntu wamfasha nkaba nayigarura cyangwa se nkaba namenya aho yaba iherereye. So rero nicyo nakoreye ino video kugira ngo mbashe kuba namufasha kuba yashaka iyo telefone yiwe. So rero ikintu cya mbere ahangaha phone yawe igomba kusabwa kuba igomba kuba irimo Gmail cyangwa se email, ko nabivuga igomba kuba irimo email account. Iyo email account niyo iri buze kudufasha kuba twakora locatinga cyangwa se twamenya ahantu iyo phone yacu yabuze iherereye. So rero ukunanga turi buze kubigenza, turaza kujya kuri Google. So nimba uri mushyashya rero kuri channel ya Mutesa Tech Link, make sure ko wakoze subscribe kugira ngo ujye ukomeza umenye ibintu bigiye bitandukanye. Kandi nawe ndagushishikariza yuko niba umeze nka Habimana ushobora kuba wagize ikibazo runaka, ushobora kunyandikira aho muri comment section cyangwa se ukaba wanyandikira bisanzwe Facebook, WhatsApp n'ahandi hose. Nagusubiza igihe ikibazo cyawe wifuza ko nagukoraho video, ushobora kuba ari tutorial cyangwa se ikindi cyose cyose, nkaba nagukoraho video ikwereka uko icyo kintu wakigenza cyangwa se wagikemura cyangwa se wakibona, byaterwa n'icyo ari cyo. So rero ahangaha nkuko nari mbivuze, ikintu cya mbere turi bukore turabanza tujye kuri Google. Means that ko ikintu cya mbere turaza gukenera ni internet. Rero ibi bintu mbibutsa ko ibi bintu ngiye gukora hano ngiye nuko nahisemo gukoresha machine, gusa nawe wakoresha telefone birashoboka cyane. So rero ahangaha ikintu turi bwandike muri Google turandikamo lost, L-O-S-T, lost phone like this. Nguko byanditse ahangaha niko nawe uri buze kubyandikamo kuri telefone yawe, kuri tablet yawe, ahariho hose. So rero aha iyo device ira bugiye gukoresha ishobora kuba ari telefone, ishobora kuba ari machine, ishobora kuba ari tablet cyangwa se n'indi devices iyo yari yose ushobora kuba waka accessing aho browsing cyangwa se internet wa browsing bigakunda kurishije za Google n'izindi browser zigiye zitandukanye. Ugomba kumakinga sure ko the email iri muri your lost device cyangwa se muri iyo telefone yabuze ugomba kubanza ukayifata ukayishyira muri iyo ngiyo ugiye kuyikoresha uyishakisha. Ubwo nimba nabuze wenda phone yanjye, ndafata email yanjye iri muri ya phone yanjye yabuze, nyifate nyishyire muri no machine. Okay, rero nimara kuyishyiramo nibwo ndibite ntangira ino process. Nimba wari ugiye kubikora utarakora ibyo ngibyo, banza ukora ibyo ngibyo, banze ukore sign in kuri Gmail login, ushyiremo account yawe, nimara kujyamo ubone gukora ibi ngibi. So rero tumara kwandikamo gutya lost phone, tukanda enter, go uremeza bisanzwe. Urabona ahangaha hariho ibintu byinshi bishobora kuba byagufasha, ariko hari n'ibindi muri byo bibeshya biba ari scam. So rero icyo nakurekomandinga ni kuri gukoresha ino link ya mbere ya Google. Iyi ngiyi ifite description ivuga ngo find your phone, lost your phone, try some simple steps like showing the location or locking the screen to help you secure it, sign in to start search. So rero ahangaha tuto duhitinga hano handitse find your phone, no tudukanda. So nitumara kuwakanda rero niba washyizemo account yawe muri icyo gikoresho uraba uri gukoresha searching ibi byose, urahita ubona interface isa gutya. So rero urabona ko iyi niyo phone yanjye, iyi ngiyi ahangaha niyo phone yanjye. Urabona ko iminota 9 ishize yari iri online, noneho iyi nayo n'indi phone yanjye nayo iminota 32 ishize yari iri online. Bivuze ngo ahangaha telefone yawe irakurikiranwa ku buryo bashobora kukwereka igihe yamaze cyangwa se umwanya yari iri online. Nimba ari amasaha 2 ukahita kuvuga ati phone yawe yari iri online mu masaha 2 ashize, ahangaha bahita bikwereka. So rero phone ngiye gushaka, reka nshaki ya mbere
ndayikandaho. So nimara kuyikandaho birahita bimera gutya. Rero ndaba mfite ahangaha ibintu bitatu. Ndagira iki ngiki cyitwa Play Sound Secure Device na Factory Reset Device. So rero urebye ahangaha kuri map urabona ko barimo barerekana agace phone yanjye iri kubarizwamo. Ahangaha niho bari kunyereka phone yanjye ishobora kuba iri kubarizwamo muri gahanga. So rero ahangaha uyu nguyu bari kunyereka uyu ni umuriro uri muri telefone yanjye. Iyi ni battery ya telefone yanjye bari kunyereka umuriro urimo. Noneho ahangaha bakanyereka na internet iconnectseho cyangwa se wifi iri connected with n'iyi telefone, nabyo bakabinyereka. So rero ahangaha ikintu ushobora kubita ukora, wenda ushobora kuba uri umuntu ufite business runaka cyangwa se telefone yawe yari irimo ibintu bigiye bitandukanye, udakeneye ko wenda uwo muntu wayitwaye ibyo bintu atahita bibona ku kanya. Ushobora kwita ugakanda hano handitse Factory Reset. Ino Factory Reset ishobora kwita formata phone yawe. Urabona ko hano hambere haravuga ngo all data will be erased permanently from Infinix Smart 7 or Smart 7 Plus. Bivuze ngo data zose telefone yanjye rifite zireta zisibwa zose, amafoto ibiki byose leta bisibwa. So urabona hano ku ya kabiri haravuga ngo after the reset the device location will not be available in Find My Device. Bivuze ngo nituramuka dukoze resetting turaba duhebye nyine, phone yacu turaba tuyihebye, kuko nituramuka tukoze hard resetting cyangwa se factory reset ntabwo turi bwongere kubona access yo kuba twashaka ino telefone yacu dukoresheje ino method twe twakoresheje. So hano hasi rero akavuga ngo if the device is offline erasing will begin once it's online again. So bivuze ngo rero phone yacu ahantu hariho hose iri, nimba itari kuri internet cyangwa se niba idafite internet, iraza kuformatwa cyangwa se iraza gutangira kwiformata igihe icyo aricyo cyose irabibonye internet. Igihe irahita ibona internet irahita itangira kwiformata. Bivuze ngo nitabona internet ntabwo iri buze kwiformata. So rero tugaruka inyuma, ibi ngibi nari mbigeneye ku muntu wenda bashobora kuyiba, harimo ibintu ama-documents atifuza ko yaba yafungurwa n'umuntu wari we wese, akemera agahomba phone ariko documents ziwe zikaba secured by gukora factory reset kuri phone. So rero nanabagira inama yuko wagira email ya backup email ku buryo nk'ibintu ufite kuri phone yawe bishobora kuba bifite email biberezwaho, ku buryo ukoze ufashe email ukaba wayishyira mu yindi phone ishobora kuhita igarura ama documents yawe, amafoto yawe cyangwa se n'ibindi byari byo byose byari bibitse muri iyo phone. So ikindi kintu rero ahangaha hano turebe hano ku ka kabiri hariho akagufuru handitseho secure your device. So ahangaha rero ino Infinix Smart 7 or Smart 7 Plus will be locked with its PIN partner or password. So bivuze ngo telefone yanjye nimba yavuze itarimo password cyangwa se partner pin or something like that, nimba yabuze nyine iri unlocked idafunze nyine itarimo password, automatically nindamuka nkanze ahangaha ndetse secure device, automatically password cyangwa se partner cyangwa se pin irahita yishyiramo ako kanya nyikanda hano hari ijambo rivuga secure device. So rero ikindi kintu kiri bubeho nindamuka nkanze rino jambo rya secure device, Google account, you be sign out of your Google account on the device. Google account yawe ireta ikurwa muri iyo telefone for some security purposes. So rero ikindi ahangaha urabona kuri ino location, after the device is secured you can still locate it. So rero ino secure device na factory reset ahantu bitandukaniye. Twabonye ko muri factory reset nidukora factory reset turabura data zose, nta nubwo turi bwongere kubasha kuba twashakisha telefone yacu dukoresheje no buryo ngo bize gukunda. Ariko ahangaha muri secure device turaza kuba twafata email yacu ibe yakurwamo muri ya telefone yacu, ariko tube tugifite ubushobozi bwo kuba twasacinga cyangwa se twashaka ya telefone yacu
dukoresheje buno buryo. Kandi ahangaha abantu bakunda gukoresha ama payment cards aba ari muri mu Google, muri za Google Wallet zihita zikurwamo ahangaha, ama wallet yawe akurwamo ku bwa security purposes. So rero reka tureba ahangaha ikindi kintu noneho, wenda ishobora kuba phone yawe batayibye, ahubwo wenda yaburiye mu nzu ahantu hafi aho ngaho, wenda ugasanga yari iri muri nka vibreri cyangwa se wari wayikuyemo nyine soneri, ntabwo ishobora gusona, ntabwo nyine ushobora gusona ngo yumve kandi utibuka ahantu wayishyize. Wowe rero ikintu hano nari kuyikomandinga gukoresha, wakoresha ino option ya mbere, option number 1 ariyo play sound. Ino play sound iyo uyikanzeho telefone yaba iri off wenda ubwo ndavuga nyine ibaye kwa kundi phone ibiteretse ahantu itari wenda bayishyize muri vibreri cyangwa ikindi ibintu nk'ibyo ngibyo, iyo ukanze hano kuri play sound telefone yawe aho iri ihita isona directly ako kanya. So rero reka tubitrying ubu wumve ninkanda kuri play sound irahita isona. So nuko bimeze rero, ugikanda kuri play sound ihita isona, ninkanda stop sound irahita iceceka. Urumva ko isi iceceka. Nuko nguku bikora. Ubwo ngubwo wenda ushobora kuba yaburiye aho ngaho mu nzu utazanubwo yayirambitse, ushobora kwita ukoresha ino method. So rero turi gusatira step ya nyuma cyangwa se uburyo bwa nyuma cyangwa se method ya nyuma. Ndibutsa abantu batarakora subscribe kuba bakora subscribe kuri ino channel ya Mutesa Tech Link muri mushyashya ahangaha, kugira ngo ujye ukomeza wige ibintu bigiye bitandukanye. So rero method ya nyuma ngiye kukwereka ahangaha noneho nishobora kukwereka live location cyangwa se ahantu iyo telefone iri ako kanya, none ikakwereka n'amafoto y'aho hantu. So rero ahangaha ukuntu bigiye kugenda, turaza dukande kuri ino icon y'ubururu irimo hano muri map, uri kuyibona iyi ngiyi harimo akaboro kameze nka telefone. Nitumara kuyikandamo tuyireke iloading a new page. So rero nimara kuloading a new page, urabona ko ahangaha iduhaye ama coordinate, abiga za geography murabyumva, ama degrees n'ibiki byose. None ubwo twebwe ikintu ahangaha tugiye gukora, urabona hano hari layer ebyiri, zino layers ziraha za satellite, n'ahangaha noneho hariho ino modoka, hano kuri uru ruhande niho tugiye kwita twebwe twikandira. So rero turahakanda, nitumara kuhakanda urabona ko urugo iyo telefone iherereyemo dore nguru, bahise batwereka ahantu iyo telefone iherereye. So rero urabona ushobora kuba wahareba, ushobora kubona ari ahantu uzi cyangwa se utahazi, ariko ngiye telefone yanjye turi kunyereka ko iherereye muri uru rugo kandi koko ni naho iherereye. So rero mwakoze kubana nanjye muri ino video. Nizere ko abantu mwibazaga iki kibazo musubijwe kubyo mwe muri kwibaza. So rero ubutaha noneho nzabigisha no kuba mwakoresha zino Google Map, byo ushobora kuba wayikoresha ukaroketinga aho utaha ukoresheje zino Google Maps. So rero thanks for being with us and thank you for subscribing on this channel. Stay tuned for next video. See you soon.